Wibuka kuri korode yanjye. Ariko byibura mwarubashye nk'abakuru, ariko se wa muvandimwe we? Rata humura, kandi ni akantu kaba gaciyemo, ntabwo ariko dusanzwe. Uyu yitwa Claude, ni mubyara wa Coach Gael. Coach Gael, burya ngewe na se, burya umva urugo ku rundi bararagiranye. Uyu nawe twamukora. None se mu by'ukuri mwatubwiye ikibagenza tukakimenya, mukara kuvuga amagambo menshi, si we waje kuvugira abantu? Ibyo twamuzaniye. Bimeze bite wa mugabo? Abantu babaye barashaka iki? Kugira ngo tubone avuga ndahita mbivamo. Ntacyo Mugire warubaga. Ibintu bidapfa nabiteguye igihe kirekire. Rero ubu si iyi ni deal ya danger, wavamo tugaho. Kivuga ko yavuye mu bitaramo, bizamubuza kugaruka. Bamubwire uva wowe we, hano baguhaye intebe ntiwicaye, aha ntabwo ari muri Intebe mashariki. Se ameza ari nk'iki? Aha si muri mashariki, wivumbura ugasohoka, urasohoka. Ntabwo nongera, ntabwo nongera. Icara hamwe. Data wa mugabo, watubwiye ikikugenza rwose n'abagabo.